watching Women TV. This is it. Nibyo. Jutsi bakunzi badukurikiye mbanje kubasuhuza. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro birashoboka. Nge muri kumwe ni Mimi Fabiola. Aka kanya rero tukaba tubafitiye umutumirwa none tubwira ati koko birashoboka, birashoboka, birashoboka. Naho mu kanya rero ukiyumvira umutumirwa wacu tugufitiye ukubwira uti birashoboka. Uyu munsi rero twagiye kuri Mount Kenya University gusura umunyeshuri umwe witwa Jeannette. Jeannette rero akaba ari umudamu ufite abana bane, akaba afite uruhinja, akaba yiga hano kuri iri shuri. Ajye kutuganiriza rero urugendo rwe yagize mu kwiga kwe no ku buryo atubwira ati birashoboka ko umudamu nawe yahaguruka akajya mu ishuri, birashoboka ko wakwiga ufite uruhinja, birashoboka yuko nta na kimwe cyagutangira mu gihe ufite abana, mu gihe ufite urugo, mu gihe ufite umuryango, atahubwo ni ishema ryo gutera imbere, ni ishema ryo gutsinda. Reka rero atuganirize urugendo yatangiye. Jeannette rero watubwira ese ni iki cyaguteye imbaraga zo kuza kwiga muri kaminuza kandi ufite umwana? Yego, murakoze. Mfata gahunda yo kuza kwiga kandi mfite umwana, cyane cyane nk'umuntu wiga iby'ubuganga. Namaze kumenya gahunda yo konsa umwana igihe gikwiye kugira ngo nibura uzagize igihe cyo kumuha imfashabere ariko utaramwikuyeho mu rwego rwo kumurindira ubuzima. Nkashingira ku mpamvu nyinshi abadamu ubona baba badatuje mu gihe batari kumwe n'abana, mbona mbanza kugerageza ndebe niba ubuyobozi bwa Mount Kenya buzanyemerera kujya niga mfite umwana, ariko mbona ntago bankumiriye. Nabyo mbona ni ishema, biri mu bintu byatumye byiyongera ku bushake nari mfite, mbese bamera nk'abampaye imbaraga. Tukiraho rero mwarimu wawe yatubwiye yuko ukiza gitangira kukwigisha wasohokaga ukajya hanze ukongera ukinjira, aguha uburenganzira bwo kwinjira. Ngira ngo rero nacyo ni ikintu twamushimira cyane kuko yarebye kure nk'umubyeyi. Ese aka kanya wowe kuba wicara mu ishuri ry'abajeni benshi ry'abana batoya b'abakobwa b'abahungu ukicara ukiga ari wowe wenyine ufite umwana, niki wabitubwira? Jyewe kuri jyewe mbona ari nk'ishema kuko iyo ndi bugufi bw'umwana nkabona n'abandi baraza bakambaze se bimeze bite, tubona urabishoboye, uri intwari, bampa kuraje nyine nanjye nkumva ni ishema kuri jyewe ndetse no ku buzima bw'umwana wanjye. Yego. Aha, mama Mugisha rero watubwira mu rugo uba wasize abana batatu bagiye ku ishuri, ese ni muhura ryari? Watubwiye kuva mu gitondo cya kare ukongera ukahasubira nimugoroba, ese ntabyo usanga wenda byangiritse? Ntabwo byabura gusanga hari ibyangiritse mu rugo, ariko ngerageza kubifatiranya hamwe nk'umubyeyi mu rugo. Abo bana nkabitaho cyane cyane nko ku munsi wo kwa gatandatu nkamenya ko ari umunsi wanjye wo gutunganya ibitaragenze neza mu yindi minsi isanzwe. Nkita ku rugo kandi nanjye nkiyitaho, bigafatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza. Uragira uti rero birashoboka ko umuntu yakwiga kandi akita ku rugo akita no kubana. Ese niki wabwira buri umwe wese wabashije kuba yagufasha? Njyewe ntago nabasha kubisobanura kuko mbona ni imbaraga z'Imana, simbona imbaraga z'umugabo muri icyo gikorwa, cyane cyane mbona imbaraga z'Imana kuko ubwo nayo mafaranga minerivara ariko udashizeho amatike n'ibindi mba nsabwa mu buzima bwa buri munsi biragenda bikaba amafaranga menshi cyane. Ubwo rero intambara za minerivara zo ntizibura, hari ubwo rwose mba mbona ikizami kigeze ntarishyura bikambana ibibazo bikomeye, nkatekereza ku nshingano zo mu rugo, nkatekereza nti wenda turishyura inzu, turishyura umugabo abari na minerivarizemo, nkasanga birangoye cyane mu buryo bukomeye. Ariko ntago nakirengagiza ubufatanye n'inshuti zanjye, mu nshuti zagiye zimbwira kuraje komeza ufite ubushake ni ukuri, bakampa support mu buryo bugaragara, bakanshyigikira bigatuma ntacika intege. Ndetse ubu kugeza ubu ngeze mu mwaka wa kabiri mba mvuga ngo niga ku bufindo, ariko muri bwa bufindo maze kwigiriramo icyizere gikomeye, mbona yuko intumbero yanjye n'icyo nkeneye kuzigezaho n'umuryango wanjye nzabigeraho nta kimbujije kuko mbifitiye ubushake.
kandi nubwo bufasha Imana igende inyuza mu bantu benshi no mu mutware ndamushimira cyane uko ashoboye aramfasha ntagajya nshintege no munsi warimo ibyo rero ni ibintu bikomeye cyane hashimira n'abanyeshuri bamwe na bamwe tubiziranyeho hari uburyo tubiziranyeho nabo bamba bugufi ugasanga nyine ntago mbashije kurata ikizami kubera minerivari ego murakoze twa gusenze rero mu ishuri mo uriga uri murasomanura abandi ese mu bijyanye no gutsinda bimeze bite mu ishuri kubera mfite ubushake kandi nubwenge simba ubuze pe nubwenge ndabufite usibye nyine izo nziti zibazizamo ugasanga wenda ntabwo ntuje kubera minerivare ariko nukuri ndumva mfite icyizere ko bizaza kuko ntago ndumuswa wo kutiga rero wibonye ejo urangije kuko niyo ntumbero nicyo wifuza kwiyereke Jeannette uri kwa muganga w'umu docteri urimo vura abantu cyangwa urimo afasha abantu barwaye ari byo wize tubwire urateganya wumva wakora nka hehe wumva wakora iki ese nawe hari abadamu wabwira uti birashoboka ko mwanjye ku ishuri birashoboka cyane kuko n'ubu ngubu njya mbibabwira nubwo ntararangiza kwiga ariko mbabwira ko bishoboka cyane cyane ko abadamu benshi harimo n'abafite ayo mafaranga ariko ubushake no kwitinyuka barabibuze ndabegera nkababwira ko byose bishoboka cyane cyane ko numva mu ntumbero yanjye niyo tutwagiye mu mastage kwa muganga nkunda kwegera abadamu cyane n'abana kuko ubwo nyine niho hantu mbarizwa nkabasha kubafasha mu buryo bwo kubagira inama no kuganira kandi nzi ko bizagenda neza Niki ese nkawe mama mugisha uhaguruka kajya kwiga watubwira niye ntumbero wumva wifuza kuzaba ndejo wumva wifuza urangije kuba wakora kukiheke gukora ku kigo mba numva nzakora ahantu hakomeye ariko nkunda CHK mba numva nzaba umuganga wa CHK nkumva mbese bindimo cyane kandi nzabigeraho hamwe no kugirira icyizere n'ubufasha bw'Imana nyine igende dufasha mu buzima bwa buri munsi gira icyo ubwira rero dusoza gira icyo ubwira abantu bagufashije gira icyo ubwira abanyeshuri mwigana cyangwa abarimo babasha kugufasha kuba wakurikirana neza amasomo yawe mbere na mbere nkuko nababwiye ndashimira Imana nkashimira abantu bose bifatanyije nanjye muri urugendo rw'ishuri mu kumpa inkunga mu buryo bufatika bw'amafaranga inkunga mu buryo bw'ibitekerezo inkunga mu buryo bwo kumba bugufi mu nyunganizi nkashimira n'abanyeshuri twigana ubwo ibyo ntumvise ndabegera bakansobanurira kandi bamfata nk'umubyeyi ufite umwana ntago bamfata nk'urubyiruko bagenzi baba ahubwo babifuza kumenya meze nte n'umwana ndabashimira cyane nkanashimira ubuyobozi bwa Mount Kenya bwamfashije haba ari mu itangira ryanjye ryo kwiga kugeza na niyi saha bambaye bugufi nanabyaye banyoherereje abaza kunsura mu rwego rw'ikigo mbese banyereka ko turi kumwe batanciye intege ndabashimira cyane no kuri ibi bikorwa bemeye ko bibera hano nabyo n'ubundi bufasha kandi nanasaba n'abandi banyeshuri hano hari abadamu biga n'ukuri ntago ari ngombwa ngo umuntu yige afite umwana ariko hari uburyo umuntu yarinziranyisha umuntu yanyuramo akaba ari bugufi bw'umwana ku buryo bitari bumusabe rwose kuba hangayitse mu mutima avuga ngo biragenda gute byose bikagenda neza ndashimira abo bantu bose rero bifatanyije nanjye nkashimira cyane cyane ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuko iyo hariho umutekano na gahunda y'uburezi kuri bose natwe twisangamo batarebye ngo umuntu ngo ntiyishoboye batarebye ngo umuntu ari muri uru rwego mbese ugasanga twese turisanga muri icyo gikorwa umuntu nawe akiga akabasha kwigeza ku cyo ashaka kuzaba cyo nkuko nanjye numva nshaka kuzaba umuganga ukomeye kandi mbyiyumvamo pe numva nzaba umuganga mbese ufite icyerekezo yego murakoze murakoze cyane rero reka tugushimire kandi tukomeze tukwifurize kugira amasomo meza yego murakoze cyane muri iri shuri harimo umumama umwe ufite umwana mutoya wewe wabyakiriye ute ku bwanjye ku giti cyanjye mbona ari ibintu bitangaje bitewe n'uko kubona umumama nyine abandi bamama uko mu buzima busanzwe umuntu abibona iyo abyaye nyine biba mbese biba ari
nko kubona ubuzima nyine buhagaze like ibindi bikorwa yajyagamo ibindi bintu yakoraga bigasa nibihagaze bitewe nuko nyine aba wenda afite intege nke cyangwa se ari imyumvire sometimes ari n'igihe usanga ari imyumvire y'abantu so rero nyine twe tubifata nk'ibintu bitangaje uburyo twabonye byara kabona iminsi mike ahisagaruka ku ishuri nta giye giciyemo mbese ubona ko ari ubutwari ukomeye aha turi mu kiganiro rero bita birashoboka nawe urabona ko bishoboka ko nabandi bashobora kuba wabikora kandi bakabikora Oh birashoboka cyane birashoboka kuko nimba twe twaramaze kubona ko we hari uwabikoze bigashoboka so birashoboka rwose nge ikintu navuga nuko wenda icyo bisaba ari ukwitinyuka cyangwa se kumva ko mu gihe runaka witayeho utajya kuko ahanini nko nabivuze usanga ari imyumvire iyo myumvire wayireka ukumva ko bishoboka ko waba recovered ugakomeza ubuzima bwawe bwa buri munsi watubwira rero nk'umunyeshuri bigana yigahetse umwana cyangwa yonse umwana ese harabo yaba barusha n'amanota cyangwa se harabo atsinda te mwishuze mama mugisha ngenda muzi musanzwe aratsinda abona amanota meza na mbere yuko abyara kono byaradutunguye cyane no mu gutwita kwe yarazaga kiga agakora ama examen urumva ko mbese agaragaza ubutwari nyine ubona ko hari icyo ashoboye kandi afite umwete mu byarimo mu masomo ye atari ukuvuga ngo atitaye ku zindi mbogamizi zishobora kuza nyine ubona ko yitaye ku masomo ye rero aratsinda rwose amanota abona ni meza nkuko njye mubona nikona anje rero uragira uti birashoboka se niki wabwira abanyeshuri mwigana muri rusange cyangwa se nabandi bashobora kugukurikirana niki wabwira ikintu nabwira abantu bankurikiye cyangwa se abanyeshuri bagenzi banjye navuga ko twafatira urugero rwiza kuri mama Mugisha wenda nk'aba mama abakobwa benda kuba aba mama mu gihe kiri imbere kwitinyuka ukumva ko ibintu bishoboka ntuheranwe n'ibihe wenda cyane cyane nko kuri urugero rwa mama Mugisha ku buryo yarangije yatwise ari no kwiga yarangiza akanabyara agakomeza kwiga nahagarare kumva ko bishoboka kugira icyizere ukagerageza ibyo wakora nyine mu gihe kiri imbere yani nko kubakangurira kwigirira icyizere muri ho anje rero mu ijambo rimwe gira icyo ubwira Jeannette mwiga Jeannette icyo namubwira arabizi ndamukunda cyane mwifurije nyine komeza kubwa neza mu buzima bwe rwose akomereza ho courage amazina yanjye nitwa Iradukunda Guillaume nk'abandi class representative waba banyeshuri barimo na Jeannette natwe ni ibintu byadutunguye cyane kubona umuntu w'umudamu atwita amezi 9 ukabona na ngaruka bigize mu myigire ye ukabona aratsinda umunsi ku munsi ukabona ni wa muntu ugaragaza imbaraga n'ishyaka ryo kwiga ni ibintu byadushimije cyane mbona ko byanabereye abakobwa bagenzi be urugero rwiza kubona umudamu mugenzi wabo yigana umwana umunsi ku munsi kandi ukabona aratsinda nta kibazo siperero nawe uragira uti birashoboka ko n'abandi badamu bashobora gutinyuka cyangwa abakobwa yababereye urugero rwiza ese sipe watubwira ngira ngo mu gihe wize wabubonye nk'abadamu bangahe biga bahetse umwana nk'uko narembe babwiye ni ibintu bitangaje cyane kuko aho nigiye ni aho nize secondaire muri societe nabayemo naho nagiye mba hari umuntu ugera mu gihe cyo gutwita ukabona hacitse igikuba ukabona hari ibintu byinshi bihindutse ukabona hari akazi ndetse n'amashuri habayemo impamvu runaka nagakomeje nko kuyagakoraga ariko nko kuri Jeannette nabonye ko byose bishoboka ni umudamu ufite imbaraga ushoboye kandi ugaragaza courage kuba afite umwana nago byamuciye intege yarakomeje aba wa mudamu nyine ufite icyerekezo ufite icyo ashaka kugeraho ya mbona ko ari ibintu byiza cyane yagezeho rero watubwira usanga abantu benshi bavuga bati ntago bishoboka ko umuntu ashobora gutwita ntago bishoboka ko umuntu ashaka gutwita akagomeza kiga yabyara akagomeza kiga ese sepe ni iyihe message waha nka bakobwa mwigana
babona yuko wenda birashoboka ko we yashatse yahita rivamo muracyafite urugendo wenda mu kwiga sinzi umwaka mugezemo sinzi igiye musigaje ariko igiye cyose musigaje nzi neza ko hari benshi munigana no mu kigo cyanyu cyangwa no hirya no hino uwakubona yagukurikira ni iyihe message wamuha message naho umuntu uri kunkurikira agakurikirana ni Women TV nuko gutwita ni inshingano za z'igitsina gore muri rusange ariko nta nubwo zigomba kumuhagarika gukora indi mirimo yakoraga yatwita akabyara agafata umwana akaza mu ishuri akajya mu kazi akagakora nkuko bisanzwe umunsi ku munsi niyo message naba tujye tubona rero nk'abagabo benshi bavuga bati oya ntago bishoboka icare mu rugo rero abana n'akazi karike ese wowe byakwigishije iki mu buzima bwawe bw'ejo hazaza mu buzima bwanjye bw'ejo hazaza nzakenera gushinga urugo ako ni nshinga urugo madam wanjye ntago namubwira ngo kuko watwitse cyangwa kuko wabyaye reka kujya ku kazi cyangwa ureka amashuri oya ntago namubuza ahubwo namutera ingabo mu bituma bwa courage genda wige n'ufite uwo mwana wawe nk'uko mama mugisha bikora araza kicara hano guhera saa mbiri n'umwana we amukikiye saa sita tukajya pose paka saa kumi n'imwe ni ibintu byiza rero mbona ko bikwiriye guhabwa agaciro tugakuraho iyo myumvire yo kumva ko nimba umudamu atwite cyangwa afite umwana byo hari ikintu runaka kigomba ku nimba yakoraga akazi akareke nimba akajyagaho saa mbiri ahajyeho saa tanu no ntago ari byo agomba gukomeza akaba wa wundi uko yari ari muri sosiyete aha ngira ngo rero nawe uje uhamya ko bishoboka yuko ubuzima bwose bushoboka iyo abantu bafatanyije ese mwibwe mu mwakira mute muri sosiyete mama mugisha turamukunda cyane nk'uko dukundana ariko we noneho ni umumama ni umubyeyi wacu araturuta atubera urugero rwiza muri byose ni tumufata nk'umuntu w'agaciro muri iri shuri uyu mwana ashobora no kumara umunsi atamufite we gusa arebana umwana arashonje akeneye ibere akarimo ariko umukobwa nk'uyu nanjye namukikira tukaba tumufite ni umwana wa classe turamukunda Ese rero biratangaje kubona umwana w'uruhinja wiga muri université uravuze uti dukomereje kuri icyo uvuga uti ni umwana wa class ejo nijo wundi muzakora graduation ese niki murimo murateganyiriza uriya mwana uzarangiriza rimwe namwe ubundi ni abanyeshuri turi abanyeshuri 58 ariko kubera hari ukuntu njokinga cyangwa nkashyenga mvuga ngo turi abanyeshuri 58 na Destiny wa 59 kuko nawe yabaye nk'umwe muri twe si nitugraduatinga mu makanzu tuzambara twateganyije ko harimo n'iya Destiny kuko nawe twafatanyije urugendo ejo bundi mu mezi ashize nibwo twafashe nka classe abanyeshuri bagera muri 40 gutyo twari 35 tujya gusura mama mugisha ariko nako twa tujye gusura mama mugisha twa tujye gusura Destiny kuko niwe mushyu turimo tumuhe karibu mu ishuri ryacu nk'umunyeshuri tujye kujya twirirwana ni kuvuga ngo mu myaka mugiye kwiga na Destiny arimo agomba kuzakora graduation Destiny agomba kuyikora ibyo ni nabyo ejo bundi na twari turi kubivuga naho n'abarimu yarambaje umwarimu ngo muri abanyeshuri bangahe ndamubwira ati tugomba kugraduatinga turi abanyeshuri 59 ati sundu uzamukura ndamubwira ati Destiny arahari ni ibintu barabizi yariga ndetse hari n'ukuntu ajya yifata kwa kundi abana barira tukavuga ati mara ashaka gusubiza mu muha umwanya tujokinga nyine kuko nawe ni umunyeshuri mugenzi wacu birashimishije rero ni iby'umunezero kuba mwarakiriye mama mugisha nk'umubyeyi wanyu ariko nanone mukarushaho no kumukunda ikindi gitangaje ni ukuba n'umwana we mumutekerereza umunsi ku munsi reka rero tubashimire nka class yanyu tubifurize gukomeza kugira amasomo meza yego namwe murakoze cyane turabashimira ko mwadusuye mukadufasha kugaragaza ibyishimo byacu tunaboneraho gushimira mama mugisha ku ruhare agira mu gutera ingabo mu bitugu abadamu n'abakobwa bateganya kubaka ingo yababereye urugero rwiza nanjye ubwanjye yambereye urugero rwiza nta byatumye nivanamo imyumvire yo kuvuga ngo madamu wanjye natwita nzamubuza iki n'iki
ubu noneho mfite imyumvire ko madame wanjye niyo yatwita cyakanabyara impanga sho kumbwira ati okay crash komeza akazi kawe umunsi ku munsi amasomo yige ya narabikunze cyane ya namwe murakoze cyane uyu mwanya tukaba turi kumwe numwe nakwita mu barezi rwose reka atangira twibwira dusobanurire uburyo yigisha umunyeshuri twabonye witwa Shanitse mwe atangira mutwibwira murakoze nitwa Mukarwego Beata ndo mwarimu hano muri kaminuza ya Mount Kenya University aba numushakashatsi nize ibintu byo kubyaza midwifery nakoze general nursing ariko naminuje mu bintu byo kubyaza hanyuma nza gukora masters mu kwigisha ababyaza watubwira rero watubwire se twabonye umunyeshuri ku ishuri ryanyu wiga ahetse umwana twasanze mu mwigisha watubwira kuri uriya munyeshuri murakoze uriya munyeshuri arahari ubundi gyewe ubundi kubigisha isomo ryitwa obstetric nursing nisomo twigishirizamo uko bafata ababyeyi kuva umubyeyi atwite kugera byaye agakomeza kugera turangizanya n'iri somo kugera nibura umubyeyi agiye gukingeza umwana w'ibyumweru bitandatu mfitemo rero umubyeyi muri abo byahuje nuko muri iki gihembwe twatangiye isomo kuko afite uruhinja hanyuma ndamuganiriza kuko nabonaga asohoka cyane mu ishuri ndamaza kucyusohoka cyane arambwira ati mfite uruhinja mba narusize hanze nitamubwira ko ari nta kibazo n'ahandi bibaho uretse na hano muri Mount Kenya no mu zindi kaminuza birahaba no mu bindi bihugu birahaba iyo ufite umwana uza ku ishuri uramwinjirana mu ishuri nta kibazo bikagufasha gukurikira udatekereza ku mwana uri hanze amashereka aragufashe ukabyumva ko akunda umwana buryo umwana ariza umubyeyi arabyumva agashaka gusohoka adakurikiye neza umubwira rero ko muhaye karibu nta kibazo arinjira akinjirana n'umwana we akamwonsa umwana akaza gusinzira amufitiye n'akakano bita Moses akamuryamisha imbere ye umwana agasinzira yaza kwicura agakomeza ntacyo bimubuza mu iga ahubwo gye mbona bimufasha gukurikira agakurikira cyane ko tuba tuvugamo impinja umubyeyi twite uko akurikirana byatumye akurikira cyane kuko ni modile ya kabiri mbigishije ariko iyi ngiye yitsinze cyane ugeranije n'iyubushize turakangurira rero ababyeyi bose kutitinya niba wumva wasamye wari mu ishuri wireka kwiga niba wumva wabyaye kandi uri mu ishuri nta mpamvu yo guhagarika kwiga baraza rwose bakiga kandi bagakurikira nta mbogamizi n'imwe bitera uratubwiye uti rero birashoboka ko umubyeyi yaza kiga kandi akiga afite umwana ni na byiza cyane rero kubigendeye no ku isomo bigisha ni ikintu cyiza cyane we yabashije kuba yakunguka kubera kubigisha isomo rijyanye n'ababyeyi kuko bafata ababyeyi kandi we noneho akaba ari muri uwo mwanya ese watubwira uba mu burezi uhura na benshi urera benshi batandukanye wigisha amasomo kubijyanye n'ababyeyi niki wabwira ababyeyi umwanya bagukurikiye bakitinya bataratinyuka kuba yafata initiative yo kuvuga ngo ngiye kwiga mfite umwana cyangwa babandi bamara gutwita bakava mu ishuri niki wababwira uyu mwanya murakoze ababyeyi nabashishikariza kwitinyuka niba usamye wiga wihagarika akazi nta gikuba cyacitse komeza akazi kawe ko kwiga ugakore neza ko nta guzatsindwa nta nuzagusubiza inyuma wamaze kubyara kandi umwana wameze neza kereka abaye arwaye ariko umwana wameze neza yavukiye igihe nta mpamvu n'imwe icwa gutuma nkubwira ngo wireka kuza kwiga kuko ubuzima ahubwo nibwo bukomeza kandi gusiga umwana mu rugo ntago bigufasha cyane hari ikintu twita twebwe nubwo ari mu rurimi rw'amahanga byitwa bonding urukundo hagati y'umwana n'umubyeyi iyo ugumanye n'umwana cyane umwonsa cyane nibwo urushaho kuzamura urukundo ufitanye n'umwana ndakangurira rero ababyeyi bose kudacika intege ngo nuko babyaye ngo bahagarike kwiga cyangwa se ukabura umubyeyi ufite umwana yiga akaza gusama inda akaba ukumva ko wamukura mu ishuri oya bakomeze baze kwiga nta kibazo niki wabwira abandi bakobwa wigisha bategerejeje kuzashinga urugo niki wabakangurira wababwira ko bishoboka ko ubuzima murakoze abakobwa bakiri bato nigisha nabyo tujye tubivugaho iyo tugeze muri consultation mu byo twita prenuptial consultation na family planning wabonye gahunda yo gushinga urugo ntago byakubuza kuza kwiga
wakomeza ugakora iyo migambi yawe iri mu buzima busanzwe bwa buri munsi ariko ntiguteshe ishuri wagera no mu ishuri nyuma y'ubukwe nyuma yo gusama ugakomeza ukiga nta kibazo kugera ubyaye kugera umwana akuze Murakoze. Urakoze rero dusanze wigisha isomo ryiza ariko hari inama imwe tugusaba kubabyeyi. Niki wabwira ugende ku buhanga bwawe ku bwenge bwawe kuri research wakoze. Niki wabwira ababyeyi uyu munsi wa none batwite, ababyeyi uyu munsi wa none bafite abana batoya, niki wababwira? Nababwira nabakangurira gukunda abana kandi nkabashishikariza konsa nibura amezi atandatu ya mbere nta kindi bavangiye umwana. Kuko iyo wonkeje umwana amezi atandatu ya mbere abona abasirikare benshi barinda umubiri bikongera urukundo hagati y'umwana n'umubyeyi bigatuma umwana agira igikururo neza haba mu mikurire isanzwe iri fizike cyangwa iri mento byerekeranye no n'imikurire mu bwenge. Murakoze. Urakoze cyane rero turacyakubaza ibibazo. Ujye usanga nka kenshi umuntu afite umugabo ariko ikijyanye no kubyara wenda batabyumvikana kimwe cyangwa se umubyeyi ugasanga ni ufite umwana gusa papa yibereye hariya, wowe nk'umuntu wabyize ubisobanukiwe nakahe kamaro k'umupapa ku mwana? Niki wabwira aba papa benshi ababyeyi baba papa akakanya badukurikiye? Murakoze. Ababyeyi babagabo bagira akantu ko kumva ko yamaze gutera inda iburenga ishingano ze zarangiye, akumva ko niba yatanze posho mu rugo, niba yatanze amafaranga yo guhaha umwana yaguriwe imyenda, akumva ko bihagije. Oya, ababyeyi babagabo nabo bagomba kudufasha mu kurera abana, bagomba gufasha ababyeyi abadamu babo mu kurera umwana, ndetse muri ya minsi umwana akiri mutoya akiri uruhinja cyane igihe yarize yanze kuryama wenyine, umubyeyi w'umugabo bashobora kwakira umugore akamuheka nawe hano mu gituza barebana n'umwana, byongera nyine urukundo hagati y'umwana ya mama ya papa n'uruhinja, ya mama n'uruhinja, bakumva ko nabo bafite inshingano zo kurera. Kurera atari ugutanga, atari ukuza gutera inda gusa ngo mve byarangiye, kumva ko ari umugabo mu rugo yicaye hariya, oya, agafasha umubyeyi mu gutegura umwana kuri maternity agiye kubyara akamuherekeza, bari kumwe mu rugo, niba umudamu ari koza umwana umugabo agategura imyenda aramwambika, niba umugabo yateguye imyenda umugabo nawe akaba yakoza umwana gutyo, no kumugaburira niyo bageze kumfasha bere akaguma kamubaba hafi mu byo baganira, bisaba bituma umwana yumva ko afite ababyeyi hafi ye, bikongera urukundo, bikongera morale kandi n'igihagararo agakura. Ndashishikariza abagabo rero kutajya kure y'ababyeyi y'abadamu babo igihe bafite abana. Murakoze. Urakoze cyane. Reka tugushimire rero, tukwifurize kugomeza kugira umunsi mwiza. Murakoze. Muzagaruke muzazane n'abana banyu kwiga hano mbigisha. Murakoze cyane. Thank you. Reka mbashimire rero mwese mugomeza mudukurikira, mukomeza mutubwira muti rwose muratugezaho ibiganiro byiza. Ngira ngo rero mwikurikiraniye iki kiganiro cya birashoboka ku mudamu Jeannette wiga akikiye uruhinja cyangwa se wiga afite uruhinja. Mbabwira rero ngo namwe birashoboka ko mushobora kwitinyuka mukaba mwajya ku ishuri nta birantega mufite, nk'uko Jeannette amaze kubitubwira agira ati birashoboka. Reka mbashimire rero naho aha mukomeze mukurikirana Women TV Rwanda.